Umukobwa nakubenga cyangwa umuhungu, ujye umubwira utumva: "Ubu ni ikimenyetso, Imana irambwiye ngo ntiyari wowe, ubwo wanjye ari imbere hariya." Finish. Hari abantu b'aba big boy, aba yibwira ko ari umugabo, kuba ubyibushye, ukuze, ufite ibituza, ukubaka umubiri, ukagira apparence, ntabwo bikugira umugabo. Benshi muri bo ni ba big boy, ahura n'ikibazo akabivamo. Uratwara umugore ngo aragustressa. Uzi ukuntu dustressa Kirisito ko ataratureka kugira ngo umugore ustressa, ngo umugore untesha umutwe, ko Yesu atarata umutwe n'ukuntu tumuhemukira. Waba uri umusore, waba uri umugabo cyangwa uri umugore, ikintu kizakurinda ni ukuba ufite Yesu muri wowe, kuko Yesu muri jyewe niwe ukundira muri jye, niwe urindira muri jye, niwe ukorera muri jye kubw'Umwuka Wera.